Ageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Ni umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro. Reka nongere ngusuhuze nshuti uteze amatwi radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro yumvikanira ku murongo wa FM 106.4. Nk'uko byumvise mu kirango, ni umwanya w'ijambo ry'Imana. Uyu munsi tukaba tugiye kubana n'umubwiriza w'ubutumwa bwiza Nzaramba Emmanuel wo ku itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi rya Nyabisindu mu ntara y'ivuga butumwa ya Reme. Yesu ashimwe. Haleluya. Reka dushime Imana ikiturinze, ikiduhaye amagara mazima kandi ikiturarika igakomanga ku mitima yacu, maze tugakoresha umudendezo wacu neza tugateranira imbere yayo. Imana ihabwe icyubahiro. Nanjye nejejwe no kubasuhuza mu izina rya Yesu, kandi ndabifuriza imigisha y'Imana n'isabato nziza, ndetse nejejwe no kubaha intashyo zitandukanye. Ku isabato ishize nari nateraniye aho bita mu itorero rya Kagugu mu ntara y'ivuga butumwa ya Kacyiru, kandi bansabye yuko nabasuhuza aho nzateranira ubukurikira, ndetse na madamu nawe arabasuhuza utabonye ukwaza. Nuko rero ndatekereza ko mwakiriye izo ntashyo zose. Imana ibaho umugisha. Amena. Ndaboneraho kandi no kubashima kubwo bikorwa byiza mugenda mukora mu murimo w'Imana. Ibyo nagiye numva mu matangazo atandukanye bigaragara ko koko nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga bigenda byumvikana kandi bikazagenda bisohora, cyane ko turi mu gihe Yesu agiye kuzagaruka bidatinze. Reka abo bose bakora umurimo w'Imana n'abo bose batarawinjiramo, nongereye ngira amagambo make mbasomera mbere y'uko twinjira mu kibwirizwa mfite uyu munsi. Ndagira ngo mbasomera amagambo avuga ngo inshingano yacu mu gihe dutegereje igihe cy'akaga. Uwiteka yanyeretse ko kenshi mu gihe cy'akaga bwaba ari ugukora ibihabanye n'icyo Bibiliya yigisha, turamutse tubikiye ibintu duteganyiriza ibyo tuzaba dukeneye icyo gihe. Neretswe ko mu gihe cy'akaga abera n'ibirundanyiriza ibyo kurya cyangwa bikaba biri mu mirima, ubw'inkota, inzara n'icyorezo bizaba biri mu gihugu, bazabyamburwa n'amaboko y'abagome, kandi abantu batazi nibo bazasarura imirima yabo. Kuri twe icyo kizaba ari igihe cyo kwiringira Imana tutizigamye, kandi nayo izadukomeza. Nabonye ko icyo gihe tuzahabwa umugati n'amazi, kandi ko ntacyo tuzabura cyangwa ngo twicwe n'inzara, kuko Imana ifite ubushobozi bwo kudutegurira ameza mu butayu. Nibiba ngombwa izohereza ibikona kutugaburira nk'uko yabikoze ikagaburira Eliya, cyangwa se izagusha manu ivuye mu ijuru nk'uko yabikoreye Abisiraheli. Mu gihe cy'akaga inzu n'amasambu ntacyo bizamarira bera, kuko icyo gihe bazaba bagomba guhunga imbere y'imbaga nini izaba yabarakariye, kandi icyo gihe ntibazaba bashobora kwikuraho ubutunzi bwabo ngo buteze imbere umurimo wo kwamamaza ukuri gukenewe iki gihe. Neretswe ko ari ubushake bw'Imana kabera bakurirwaho ibibaremereye byose mbere y'uko igihe cy'akaga kigera, kandi bakagirana isezerano n'Imana kubw'igitambo. Nibashyira ubutunzi bwabo ku gicaniro, kandi bagasaba Imana kubashoboza inshingano yabo babikuye ku mutima, izabigisha igihe nyacyo cyo kwikuraho ubwo butunzi. Mu gihe cy'akaga bazaba bafite umudendezo, badafite ibibaziga bibabuza gutambuka. Nabonye ko niba hari abihambira ku butunzi bwabo maze ntibigere basaba Imana kugira ngo ibahishurire icyo bagomba gukora, Imana ntizigere ibahishurira inshingano yabo. Bazemererwa gukomeza gutunga ubutunzi bwabo, bityo mu gihe cy'akabwa ubwo butunzi buzababera nk'umusozi ugiye kubagwira. Bazagerageza
kubwikuraho nyamara ntibizabashobokera. Numvise bamwe babogoza amarira bavuga bati, umurimo w'Imana wagenda gucika intege, ubwoko bw'Imana bwari bufite inzara yo kumenya ukuri, natwe nta muhati twakoresheje kugira ngo dutange ibyari bikenewe. None ubutunzi bwacu bupfuye ubusa. Yabatwara buretse bukagenda, maze tukibikira ubutunzi mu ijuru. Nabonye ku gitambo kitiyongeraga ahubwo cyaragabanutse, maze kirakongoka. Nanone nabonye ko Imana itari yarasabye ubwoko bwayo bwose kwikuraho ubutunzi bwabo icyarimwe, ariko iyo bwifuzaga kwigishwa mu gihe ingombwa, Imana yabwigishaga igihe cyo kugurisha ubutunzi ndetse n'ingano y'ubwo bagomba kugurisha. Mu bihe byashize, abantu bamwe bagiye basabwa gutanga ubutunzi bwabo kugira ngo bashyigikire umurimo w'itsinda ry'abategereje, mu gihe abandi bo bemererwaga gukomeza kuzigama. Ibi ni ibintu bizasaba gukoreshwa n'umwuka w'Imana cyane, no kumenyera ijwi ry'Imana, umuntu akagenda amenya icyo Imana imushakaho muri icyo gihe, kugeza ubwo abantu bazagenda batanga ubutunzi bwabo gake gakeya. Kandi ngo umuja w'Imana yeretswe ko nta butunzi bw'umuntu w'Imana na bumwe buzigera bukoreshwa na Satani, kuko umwuka w'Imana uzagenda uyobora abantu, uzajya ubabwira igihe cyo gutanga ubutunzi n'ingano y'ubwo bakwiriye gutanga, kugeza ubwo icyo gihe kizagera nta butunzi na buke bagisigaranye mu biganza byabo. Ni nahacu rero kugenda dukoreshwa n'umwuka w'Imana cyane. Kandi ikindi nababwira bene data, ndajya mabwire yuko tugomba kugera ku rwego twimenyereza gutega amatwi ijwi ry'umwuka w'Imana rivugira mu mitima nama yacu. Abagira rero uruhare n'abashaka kubyinjiramo bose, Imana ibahe umugisha kubw'uwo murimo mwiza wo kugenda twikuraho iyo mitwaro n'iyo mizigo izakurura abantu mu gihe cy'akaga. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana ryiza, ijambo rifite umutwe uvuga ngo iherezo ry'ububyutse, noneho nimusinzire muruhuke. Ndabizi neza ko kigisho ngiye kubigisha atari ubwa mbere mukize, hari nabo twagiye duhura tukiganira, ariko ni byiza yuko twongera gusubiramo amagambo y'Imana. N'ubundi umugaragu w'Imana Salomo yavuze ko byose byumviswe nta gishyashya, ariko nanone Ellen White yavuze ko ibintu dutuwe tuzi neza Imana nitwicisha bugufi izabihindura bishyashya mu mitima yacu. Reka nanone mu buryo bwo kwibuka isezerano Imana yadusezeraniye yuko nitubumbura ijambo ryayo izaba hagati muri twe, reka nanone duhombeka amaso yacu dusenge. Mana yacu y'icyubahiro giheranije nyir'ubushobozi n'ububasha, nyakubahwa kandi nyaguhora ku ngoma, wowe utuye ahirengeye mu bwami bwo mu ijuru, wowe waturemye ukadushyira ku isi, wewe watubungabungiye umutekano ku mpamvu z'ibyagomba kuduhitana tukaba tugihumeka, wowe wadukurikiranye ugatanga igihe cyawe n'imbaraga zawe ukadukura ku murongo twari turiho mubi ukatumenyesha iby'izina ryawe. Nubwo imitima yacu yagoranaga, nubwo twari dufite amananiza twumvaga nabi, tugushimiye ko utatwivumburiye, tugushimiye ko watwihanganiye, tugushimiye ko wakomeje ukitanga ugatanga byose nawe ubwawe ukitanga. Kandi tugushimiye imigisha duhaye muri ubu buzima, tugushimiye imbaraga zawe zakoranye n'imitima yacu mu bihe bitandukanye. N'uyu mwanya twicishije bugufi turagusabye ngo umwuka w'Imana abe ku mitima yacu, ubuntu bwa Yesu Kristo budukabakabe kandi butwemeze, budutere guhindura icyerekezo, buzaduhesha amahirwe yo kuzaba mu bwami bwawe. Kandi umuntu wese uri muri rusengero uteza amatwi, turagusabye ngo umuhe umugisha nyakubahwa, umurinde ko yapfirwa ubusa, umurinde ku mwanya we wamubera imfabusa, ahubwo umwanya yatanze uzamuha ingororano yo kuzaba mu bwami bwawe. Ibyo waduhaye byinshi nibyo watugejejeho, uzaduha umugisha iyindi yo kuzakubona. Tubisabye mu izina rya Yesu umwami wacu, amena. Icyigisho kiravuga ngo iherezo ry'ububyutse, noneho nimusinzire muruhuke. Turasoma mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo mu gice cyaho cya 26. Turasoma ku murongo waho wa 36. Matayo gice cya 26 murongo wa 36. Ni isomo rifite umutwe uvuga ngo Yesu asengana umubabaro ari Getsemani. 36. Maze Yesu agerana nabo ahitwa Getsemani, abwira abigishwa be ati,
nimube mwicaye aha nigire hariya nsenge. Ajyana Petero na bene Zebedeyo bombi atangira kubabara no guhagarika umutima cyane, maze arababwira ati, umutima wanjye ufite agahinda kenshi kenda kunyica, mugume hano mubane maso nanjye. Yigira imbere ho hato arunama arasenga ati, data niba bishoboka iki gikombe kindenge, ariko bye kuba uko jyewe nshaka ahubwo bibe uko wowe ushaka. Agaruka abigishwa bari asanga basinziriye, abaza Petero ati, harya ntimubashije kubana maso nanjye isaha imwe? Mube maso musenge mutajya mu moshya, umutima ni ukunze ariko umubiri ufite intege nke. Yongera kugenda ubwa kabiri arasenga ati, data niba bidashoboka ko iki kindenga, ngo kereka nyinywereyeho, ibyo ushaka bari ibyo biba. Yongera kugaruka abigishwa bari asanga basinziriye kuko amaso yabo yararemereye. Arongera abasigaho aragenda asenga ubwa gatatu avuga amagambo amwe n'aya mbere, maze agaruka aho abigishwa bari arababwira ati, nimusinzire noneho muruhuke. Dore igihe kirenda kugera gusohora umwana w'umuntu agambanirwe mu maboko y'abanyabyaha. Tugiye kuganira kuri iki kintu Yesu yavuze ubwa gatatu igihe yari asanze basinziriye nanone, maze Yesu arababwira ati, noneho nimusinzire muruhuke. Igihe kirenda kugenza gute? Igihe kirenda kugera. Inshuro ebyiri zose Yesu ndetse n'iya gatatu ubwo yari agiye kubasiga bwa mbere, yarababwiye ati, nimugume hano mube maso musenge mutajya hehe? Mu moshya. Maze aragenda arasenga, agaruka abigishwa bari asanga basinziriye, arababwira ati, nimwihangane byibura isaha imwe, ubufasha bw'Imana bwababuje, mube maso musenge mutajya mu moshya. Aragera aragenda arasenga, maze agaruka abigishwa bari asanga nanone barasinziriye, kugeza ubwo yabwiye Petero ati, Petero nta nubwo we wari intwari kurenza abandi, ndetse aranamubwiye ati, we nanagusengeye mu buryo bw'umwihariko, nakwingingiye kugira ngo byiburuze kuba imbarutso ukomere ndetse ukomeze bagenzi bawe. Ariko inshuro eshatu zose Yesu yasanze bagenje bate basinziriye kuko amaso yabo yararemereye, yararimo amakakama. Maze ku nshuro ya gatatu Yesu agarutse ababwira amagambo atandukanye nayo yababwiye ku nshuro zabanje, arababwira ati, noneho nimusinzire mugenze mute? Nimusinzire muruhuke. Igihe kirenda gusohora. Aya mahirwe abigishwa bagize babuze. Njya nibuka nanone umunsi umwe ubwo Yesu yajyanaga n'ubundi Petero na bene Zebedeyo bombi akabajyana mu mpinga y'umusozi, nanone yifuza yuko baba maso kandi bagasenga. Mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka mu gice cya 9:28, reka dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka igice cya 9:28. Yesu arabagirana Mose na Eliya babonekana nawe. Hanyuma y'ibyo hashize iminsi 8 ajyana Petero na Yohana na Yakobo, azamuka umusozi ajya gusenga. Agisenga ishusho yo mu maso ye ihinduka ukundi, n'imyenda ye ibimyeru irarabagirana. Abantu babiri bavugana nawe aribo Mose na Eliya baboneka bafite ubwiza, bavuga iby'urupfu rwe urwo yari agiye kuzapfira i Yerusalemu. Petero n'abo bari kumwe barahunikiraga, bakangutse rwose babona ubwiza bwe burabagirana, n'abo bantu babiri bahagararanye nawe. Nuko bagiye gutandukana nawe, Petero abwira Yesu ati, databuja ni byiza ubwo turi hano, reka duce ingando eshatu, imwe yawe, indi ya Mose n'indi ya Eliya. Yabivuze atyo kuko atarazi icyo agenza ate, atarazi icyo avuga. Ahangaha igihe Yesu yari yabajyanye kugira ngo basenge, kuko yabonaga urugamba ruri imbere, abona n'uko ibintu bimeze imbere, maze yifuza ko basengana. Kandi muri buri nshuro yose Yesu yifuzaga gusengana n'abigishwa be, burya Yesu yarasenze kandi agira ubufasha ahabwa, kandi ubwo bufasha Yesu yahabwaga ni nabwo bufasha abigishwa bari guhabwa iyo bashobora kuba maso bakagenza bate? Bagasenga. Ariko muri iki gice cya 9 haranditse ngo barimo bahunikira, maze bakangutse basanga igikorwa cyabazanye aho kirarangiye, ndetse babona Mose na Eliya barimo barasubirayo. Ariko baravuga bati, ni byiza uko turi hano, reka duce ingando, maze noneho tuguma hadusenge. Ariko igihe cyo kuba maso no gusenga cyari cyagenje gute? Cyari cyarangiye. Ndagira ngo mbabwire rero yuko aya mateka yabaye hagati ya Yesu n'abigishwa,
ni nayo mateka ari hagati yacu natwe na Yesu. Yesu yabyukije abigishwa be inshuro zigera muri eshatu zose, ababwira ati nyamuna nimube maso musenge. Twebwe tumaze kuva mu mwaka w'2011 turangije volume zirindwi zivuga ngo nyamuna nimubyuke mube maso mugenze mute. Ibyo ni fotokopi kimwe n'ibyabereye mu gashyamba ka Getsemani. Uko Yesu yabwiraga abigishwa ngo babe maso basenge, niko natwe imyaka igera muri itanu irangiye tubwirwa kuba maso tugasenga. Ariko ushobora kwibaza ngo mbese ikizakurikira iyo myaka y'ububyutse no gusenga bimeze nk'ibyabereye mu gashyamba ka Getsemani ni iki? Ni itangazo rivuga ngo igihe cyo kuba maso cyarangiye, nimusinzire muruhuke. Niryo tangazo rizasoza iryo tumazemo imyaka itanu. Nubwo wenda tutamenya ngo twebwe tuzabyutswa kangahe, ariko tumaze kubyutswa karindwi, byanashoboka ko hari ntandindi nshuro izaza. Ariko ikizakurikiraho ni kimwe, ni itangazo rivuga ngo igihe cyo kuba maso cyarangiye. Wabaye maso na yagize umugisha, utarabaye maso yagize ingorane, ubu noneho umuntu wese nasinzire aruhuke. Ndagira mbabwire yuko igihombo abigishwa bagiriye ku musozi igihe Yesu yabajyanaga akabonekana na Mose na Eliya, maze akifuza kuba amaso ariko ntabibahatire, ahubwo bakaba amaso agasenga agatitiriza, ariko bo bagatahana igihombo. Yesu yifuje ko bagihombora mu gashyamba ka Getsemani, yongera kubajyana yo ku nshingano imeze nk'iyo yabajyaniye ku musozi, yifuza kuba amaso bagasenga ngo ubufasha bw'Imana bubazeho. Ariko n'ubundi nk'uko byagiye genze ku musozi, nabwo birabananira, barahunikira, barasinzira. Icyo gihombo bagize cyaje kubasaba iminsi icumi bari mu cyumba bakingiranye. Igihombo cyose umuntu agira mu murimo w'Imana, mu nzira y'agakiza, ashobora kuzagira umugisha akazabona umwanya wo kugihombora, ariko kiza kimusaba imbaraga zirenze icyo zamusabaga cya gihe, kiza kimusaba igihe kirenze icyo cyamusabaga cya gihe. Kandi ndagira ngo mbabwire yuko iyo abigishwa bashobora kuba maso bagasenga uko byabagendekeye, maze bagateraganwa n'umuraba Yesu amaze gufatwa, ntabwo ariko byagomba kugenda. Bari gusanga bashikamye bakomeye, urupfu rwa Yesu ntirubateragane hirya no hino, maze bagasanga bahawe imbaraga. Ariko kuko batashoboye kuba maso ngo basenge, nicyo gituma Yesu bari bamufashe bose, umwe yaciye hari undi aca hariya, ndetse n'abagize ngo ntibagiye nabo baza gusoza bamwihaka kanye kubwo kutaba maso ngo basenge. Kandi ibyo ni nabyo natwe bizabaho mu minsi iri imbere, ubwo natwe tugiye kugera mu kigeragezo kimeze nk'icyagombaga kubaho igihe Yesu yafatwaga. Nanone abantu bazatangira kwitana wa mwana, abantu bazatangira gushaka uburyo basama amagara yabo no kwikiza. Ariko iyo baba barabaye maso bagasenga, bashobora kuba barabonye imbaraga zawe ashobora kubatambutsa muri icyo gihe gikomeye kidasanzwe kiri imbere yacu. Niba hari ububyutse butubyutsa, nuko hari igikomeye kiri imbere yacu. Niba hari inkubiri, niba hari ikidasanzwe, ibintu bidasanzwe, ndetse abantu bari bazi bati igikuba cyacitse ni ikihe, nuko hari ikintu gikomeye kidasanzwe kiri imbere yacu. Kandi kugira ngo tukinjiremo, twe kumera nk'abigishwa uko babaye igihe Yesu yaramaze gufatwa, nuko twahabwa imbaraga mu gihe cyo gusenga kwacu. Ariko ndajya mbabwira ikintu gikomeye, nuko n'uyu munsi gusenga kugerwa ku mashyi, bigirwa na ngerere, bikorwa mu buryo bw'umuhango. Ntabwo ari abantu benshi bitangira gusenga mu buryo bukomeye kugeza ubwo basenga bakagera nka Yesu, bakumva rwose Yesu yabwiye abantu atigiza nkana, arababwira ati Data, ndumva ahantu hose ijuru rikinze, ndumva amasengesho atarenga igicu, ndumva ngoswe n'umwijima. Agera ubwo abwira Imana ati ndagusabye Mana, shaka ubundi buryo wakiza umunyabyaha utabicishije muri njye. Ariko arakomeza arasenga, arakomeza arahatiriza kugeza ubwo igicu cyatamurutse, maze Yesu ahabwa umugisha. Ndagira mbabwire yuko abantu bazihangana nka Yesu, bagatitiriza nubwo babona bikomeye. Ntabwo Yesu ari byo yigiraga, yumvaga rwose iyo nzira imugoye, imunaniye. Natwe kandi niko bitumereye, ariko umuntu uzihangana azahabwa umugisha kandi azahabwa imbaraga. Ni ukuri simbabeshya, hasigaye igihe gitoya cyo gusenga, kandi kizasozwa n'itangazo rizaza muri buri muntu wese rimusaba gusinzira. Nta muntu uzagandira iryo tegeko, abantu bose bazasinzira.
ikibazo nuko bazabarabaye maso igihe cyo kuba maso. Nifuza kukubwira iki kintu nkagusaba ko kugiha agaciro, kuko iki kintu ni hipfundo ripfundikiye. General Conference yerutse kuandika amagambo aravuga ngo reka tugerageze n'intwaro yo gusenga turebe icyo nayo yabyara. Dufata umwanya uhagije uruto dufata mu kazi kacu dusenga turebe ngo nabyo byatanga uwuhe musaruro. Ariko ndagira ngo ngusomere amagambo umuja w'Imana yanditse mu gitabo cyitwa Inyandiko z'Ibanze, ku cyigisho gifite umutwe uvuga ngo iherezo ry'imyaka 2300, kiri kuri page ya 65. Aya magambo ndifuza ko yatega amatwi kandi arakugirira umumaro. Page 65 mu gitabo cy'Inyandiko z'Ibanze, aho Elina White yagize yerekwa rikomeye nifuza ko dutekerezaho. Page 65 cyigisho gifite umutwe uvuga ngo iherezo ry'imyaka 2300. Nabonye intebe y'ubwami. Kuri iyo ntebe hari hicaye data wa twese n'umwana we. Nitegereje mu maso ha Yesu maze nishimira uko yari uw'igikundiro. Sinashoboraga kwitegereza mu maso ha data wa twese kuko yari akingirijwe n'umucyo mwinshi cyane urabagirana. Nabajije Yesu niba data wa twese ameze nka Yesu bwe, yambwiye ko bameze kimwe. Ariko ko ntashoboraga kumwitegereza, Yesu yarambwiye ati uramutse urebye ubwiza bwa data wa twese ntiwakongera kubaho. Imbere y'intebe y'ubwami nahabonye ishyanga ry'abategereje kugaruka kwa Yesu. Harimo itorero n'abisi. Nabonye amatsinda abiri, rimwe ryacaga bugufi imbere y'iyo ntebe y'ubwami ribyishimiye cyane, mu gihe irindi tsinda ryahagararaga ritabyishimiye habe no kubyitaho. Abari bunamye imbere y'intebe y'ubwami barasengaga kandi batumbiraga Yesu. Yesu nawe yahangaga se amaso agasa naho arimo kubingingira. Umucyo wavaga kuri data wa twese ukajya ku mwana we, kandi ukava ku mwana werekera kuri iryo tsinda ryasengaga. Ubwo naje kubona umucyo umurika cyane uturuka kuri data wa twese ujya kuri mwana, kandi uva kuri mwana maze usakara kuri ba bantu bari imbere y'iyo ntebe y'ubwami. Nyamara bake nibo bakiraga uwo mucyo utangaje. Benshi bavuye aho uwo mucyo wari uri utwikiriye maze bahita bawurwanya. Abandi ntacyo bari bitayeho ndetse ntibakunze uwo mucyo maze uhita wigendera ubavaho. Bamwe barawukunze maze baragenda bapfukamana na rya tsinda rito ryasengaga. Abari muri iryo tsinda bose bakiriye umucyo. Imana ihabwe icyubahiro. Umuja w'Imana Elina White yeretswe intebe y'ubwami yari iriho data wa twese, yari iriho umwana we. Imbere y'iyo ntebe ahabona itsinda ry'abategereje, ariko aribona ririmo amatsinda abiri. Itsinda rimwe muri ayo matsinda abiri ryarasengaga rititirije, ribyitayeho cyane, ribishyizeho umutima, ribitangiye igihe cyabyo, ariko irindi tsinda ntiryari ryibyitayeho. Iryo tsinda ryasengaga cyane ryerebaga kuri data wa twese, kuri Yesu, maze na Yesu akareba kuri data wa twese ameze nk'uryingingira. Maze umucyo ukava kuri data wa twese ukajya kuri Yesu, ukava kuri Yesu ukajya kuri iryo tsinda ryasengaga, kandi uwari muri iryo tsinda wese yarashyize yakira umucyo. Reka wumve uko byagenze. Bamwe barawukunze maze baragenda bapfukamana na rya tsinda rito ryasengaga. Abari muri iryo tsinda bose bakiriye uwo mucyo kandi barawishimira, ndetse mu maso habo harabagirana ubwiza bwawo. Nabonye data wa twese ahaguruka kuri ya ntebe y'ubwami maze aragenda mu igare rya kumuriro ajya hera cyane inyuma y'umwenda ukingiriza, nuko arahicara. Maze Yesu nawe ahaguruka ku ntebe y'ubwami, kandi benshi mu bari bunamye imbere y'iyo ntebe bahagurukana nawe. Yesu amaze guhaguruka, sinigera mbona umurasire n'umwe w'umucyo uvuye kuri Yesu ngo ugere kuri ya mbaga itari ifite icyo yitayeho, maze isigara mu mwijima w'icuraburindi. Abahagurutse igihe Yesu nawe yahagurukaga bakomeje guhanga amaso kuri we ubwo yavaga ku ntebe y'ubwami, maze akabajyana hanze ku ntera ngufi. Bahageze Yesu yazamuye ukuboko kwe kw'iburyo maze twumva ijwi rye ryiza rivuga riti mutegerereze hano, ngiye kwa data guhabwa ubwami. Ntimwanduze imyenda yanyu, kandi mu kanya gato cyane nzagaruka mvuye mu bukwe maze mbajyane iwanjye. Umuja w'Imana yabonye data wa twese ahaguruka kuri ya ntebe
ajahera cyane hirya y'umwenda mu cyumba arahicara agiye kubona bona na Yesu agurutse kuri ya ntebe nawe agenda muri cyo cyumba ariko igiye Yesu yarahagurutse Elinowiti yabonye rya tsinda rya sengaga rihagurukana nawe ndetse Yesu ariyobora ku ntera ngufi maze aza kuribwira amagambo akomeye ngo nimugume hano mutegerereze hano nimwanduze imyenda yanyu ngiye kwa data guhabwa ubwami mu gihe gitoya nzagaruka mvuye mu bukwe maze mbajyane iwanje ariko ikintu cyatangaje Elina White nuko igiye Yesu yahagurukaga atigeze abona umurasire namuke uva kuri Yesu ngo ugere kuri yamba gitari ifite icyo yitayeho byaje kugenda bite rero Yesu yuri iryo gare maze Yesu yuri iryo gare mujyana hera cyane ariko ahanganditse ngo mutegereza hano ngiye kwa data guhabwa ubwami ntimwanduze imyambaro yanyu kandi mukanya gatoya nzagaruka mvuye mu bukwe aya magambo nibuze kuyavugaho yaravuze mukanya gatoya nzagaruka mvuye he mvuye mu bukwe maze mbajyani wanje nuko igare rigoswe n'igicuri ifite inziga zimeze nk'umuriro ugurumana rikikijwe n'abamarayika rizaho Yesu ayarari Yesu yuri iryo gare maze rimujyana hera cyane ariho data wa twese yari yicaye aho niho nabonye Yesu umutambyi mukuru ukomeye cyane ahagaze imbere ya data ku nshunda zikanzuye hari inzogera n'igisingo gitukura abahagurukanye na Yesu bashoboraga gushyira ibyiringiro byabo kuri we aho yararaho ahera cyane kandi bagasenga bagira bati data duhe ku mwuka wawe bagisenga batyo Yesu yabahuyeho mwuka wera kandi muri uko guhumeka yaramaze guharguka ku ntebe y'imbabazi kandi bigaragara ko yamaze kujya mu cyumba kirahera cyane nibwo iritsinda noneho ngo ryashishikariye gusenga ndetse ryumva inkomyi zatumaga ridasenga zikuweho ngo maze ritarireba kuri ya ntebe yaririho data wa twese ngo ritangira gusenga risaba umwuka wera ariko ngo Satani wari waje kuri iyo ntebe wari wigize nka marayika w'umucyo arihuhiraho imbaraga arihuhiraho umwuka maze uwo mwuka warurimo imbaraga nyinshi cyane ariko ntiwarurimo urukundo ntiwarurimo amahoro ntiwarurimo ibyishimo nta n'umutuzo n'umutekano waruririmo bene data bashiki banjye ndagira mbabwire yuko Yesu yabwiye gatatu kose abigishwa be ati nimusenge mube maso nyamuna nimusenge Yesu yageze ubwabwira ati wasanga mwisaha imwe ubufasha Imana yagennye gutanga bwababuje nyamuna nimwihangane niba mwumva n'imbaraga zibashizemo nimuhanyanyaze nimukore iyo bwabaga mwisaha imwe ubufasha bw'Imana burababuje nyamuna nimuhanyanyaze musenge mugerageze nubwo mucitse intege nubwo amaso yanyu ameze nk'arimo amakakama nubwo ibibabuza gusenga bihari kandi ari byinshi nimuhanyanyaze nimwongere makandi gatege gatoya mwisaha imwe ubufasha burabugenje gute
reka mbabwire bene data, umuntu ushobora kwihangana mu gihe gito yagisigaye Imana imusezeranira ubufasha, ariko ntabwo bishobora kuba ari ibintu byoroshye. Ni ibintu bimeze nko guhatana, ni ibintu bimeze nko kunyurwa, nko kunyuzwa hagati y'urusyo n'ingasire. Ni ibintu biremereye cyane kwihangana mu gihe bigaragara ko bidashoboka, ugahanyanyaza ukihangana ugasenga mu buryo budasanzwe, ikintu gikomeye. Volume ya mbere yububyutse yaraje 2011, volume ya kabiri yaraje. Nyamuntu ukuntu uzazaga zisaba abantu gusenga, ukuntu uzazaga kwihangana no kuba maso, mumenye yuko zifite ikintu kizazikurikira, kandi icyo kintu kizaba ari ishungura. Icyo kintu kizatuma rwose bimera nk'uko byagendekeye abigishwa ba Yesu igihe Yesu yaramaze gufatwa. Uko byabagendekeye namwe murabizi, mbese bose bahise batatana, buri wese buri imbaraga zimubashisha gushikama muri icyo gihe kidasanzwe, kuko aho imbaraga zitangirwa n'igihe cyo gutangwa kwazo, ntabwo bari babashije kuba maso ngo babyakire. Kandi bene data, nibe nabo bagize undi mugisha yuko iyi si yabi isitari igiye kurangira. Byibura icyo gihombo bahombye igihe Yesu yabajyanaga ku musozi, icyo gihombo bahombye igihe Yesu yabajyanaga ku gashyamba ka Getsemani, nibe nabo bahawe igihe cyo gutegereza ku munsi wa Pentekote. Nubwo byabasabye igihe kitari isaha imwe, bikabasaba imbaraga nyinshi n'igihe kirekire, ariko barihanganye, maze za mbaraga Yesu yababwiraga barashyira abagenzi bate barazihabwa. None se nkatwe tudafite ikindi gihe kizabaho nyuma yacu ngo wenda mu gihe Imana ikurikirana abandi bantu, natwe tube turi kuza, twebwe ko bizaba bijyanye no kurangira kw'isi? Abigishwa bagize ayo mahirwe, ariko ntabwo twayishinga, kuko abantu benshi batazagira amahirwe nk'abigishwa bagenje bate bagize. Yesu yigeze aca imigani ibiri. Umugani umwe wanditse muri Matayo 22 witwa umugani w'umwambaro w'ubukwe bw'umwana w'umwami. Muri uwo mugani w'umwambaro w'ubukwe bw'umwana w'umwami, abantu bazaga mu nzu yo gucurizamo ubukwe, maze bagahabwa umwenda wera, bakinjira mu nzu yo gutegerezamo umukwe. Abantu binjiye mu nzu yo gutegereza umukwe muri Matayo 22, ariko umukwe yaje muri Matayo 25. Kuva muri Matayo 22 kugeza muri Matayo 25 ni igitekerezo kivuga ikintu kimwe. Igihe bari bamaze kwinjira mu nzu yo gutegereza umukwe muri Matayo 22, nibwo bahawe rya tangazo badusomeye rivuga ngo muhore mukenyeye, amatabaza yanya hore yaka, mumere nk'abantu bategereje shobuja ahagarukira ava mu bukwe. Iryo somo naryo niko rivuga, nk'uko twabisomye mu mwuka w'ubuhanuzi, aho Yesu yabwiye abari bamukurikiye rya tsinda ryasengaga, yararibwiye ati nimugume hano, ntimwanduze imyenda, ngiye kwa data guhabwa ubwami, mu gihe gito nzagaruka mvuye mu bukwe. Urumva ko ibintu Yesu yavuze muri ririya somo ni nabyo byavuzwe mu gitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi. Yarababwiye ati nimugume hano murinde imyenda yanyu, ntimwanduze imyenda yanyu, ngiye kwa data guhabwa, mu gihe gito nzagaruka mvuye. None se muri Luka 12:35 haravuga ngo iki? Haravuga ngo muhore mukenyeye, amatabaza yanyu ahore yaka, mumere nk'abantu bategereje shobuja ahagarukira ava mu bukwe, kugira ngo nakomanga bamukingurire vuba. Abantu benshi bazi yuko Yesu nagaruka aribwo ubukwe buzabaho, ariko babisomye nabi. Yesu agiye kuzagaruka avuye mu bukwe, kandi abantu bakwiriye guhora bakenyeye, amatabaza yabo agahora yaka. Mu gihe abantu binjiye mu nzu yo gutegereza umukwe muri Matayo 22, muri Matayo 24 batangiye kubona ibimenyetso by'uko umukwe agiye kugenza ate, by'uko umukwe agiye kuza. Abo bantu binjiye mu nzu nibo bahawe iryo tangazo rivuga ngo muhore mukenyeye, nibo babwiye ngo amatabaza yanyu ahore yaka, nibo babwiye ngo mumere nk'abantu bategereje shebuja ahagarukira ava mu bukwe. Iryo tangazo ryabwiwe abantu binjiye mu nzu yo gutegereza umukwe, kandi iryo tangazo ryatanzwe muri Matayo 22. Muri Matayo 24 ibimenyetso by'uko umukwe atangiye kuza bitangira kuboneka. Muri Matayo 25 nibwo humvikanye urusaku ngo umukwe agenje ate, nimusohoke mumusanganire. Bintu bya Bibiliya birakomeye. Ndagira ngo mbabwire bene data bashiki banjye, igitangazo n'irarika ryo kwinjira mu nzu yo gutegereza umukwe ryatangwaga igihe bamwe umugabane umwe
buri kintu bitagucika kwicumu kirakomeye umugabane umwe batanze urwitwazo banga kuza mu nzu yo gucuriza mu mukwe umugabane wa kabiri bemeye kuza ariko banga umwenda reka banze kuza tubihorere reka nabanze umwenda tubihorere dutekereze ko umuntu uraha wese yaje kandi yambaye umwenda abo bantu binjiye mu nzu nibo babwitangazo ngo yaza mu gicuku yaza mu nkoko yaza mu bunyoni yaza mu museke azasange mukenyeye azasange amatabaza yanyu yaka kandi nakomanga bazahite bamukingurira muri ririya somo ryo muri Mateyo 25 bavuga ngo ariko ninjoro mu gicuku humvikana urusaku ngo umukwaraje ngaho nimusohoke mumusanganire reka mbabwire muri Mateyo 25 haranditse ngo nuko umukwa atinze bose barahunikira bagenza bate gusinzira ntabwo ari ikosa ahubwo ni ugushyira itegeko ry'Imana mu bikorwa itegeko rigomba kubwira umuntu wese ngo iherezo ry'ububyutse noneho nimusinzire mu ruhuke ikigaragaza ko gusinzira atari ikosa cyane cyane igihe umuntu asinziriye mu gihe cyabyo cyane cyane igihe yabaye maso mu gihe cyo kuba maso ikigaragaza ko atari ikosa nuko atasinziriye abapfu gusa ahubwo apfu n'abanyabwenge bose bagenje bate barasinziriye bose bashyize itegeko ry'Imana mu bikorwa reka mbabwire ikosa ribaho nuko abantu bajya basinzira mu gihe cyo kuba maso ahubwo igihe cyo gusinzira cyaza bagakanguka maze abigishwa barakanguka babwira Yesu bati twakwigumiye hatugasenga kandi ubufasha bwatanzwe bwarangiye ntabwo Imana iri bwongere kuza gutanga ubufasha kubakererewe ahubwo bwarangiye batari ko reka tugume hano tugenze gute dusenge igihe cyari cyo gusenga mwiyerekwe ni nawe yagize ya matsinda abiri ari imbere y'intebe y'Imana rimwe ryarasengaga mu gihe cyo gusenga irindi ritabyitayeho mu gihe cyo kugenza gute cyo gusenga maze igihe cyo gusenga kimaze kurangira umwuka wera umaze gutangwa maze Imana imaze guhira umwuka kubabwiraga Imana bati Mana turagusabye tukwinginga duhe ku mwuka wawe bibaraje inshinga bituma barara bataryamye babigendana mu nzira basenga ku manywa na nijoro ngo bahabwe umwuka bamaze guhabwa umwuka nibwo ryatsinda ritari ibyitayeho noneho ryakangutse naryo riraza riti duhe ku bene data Imana izadufashe tutazakora ibintu mu gihe kitari cyabyo ahubwo niba uyu munsi turi mu gihe cyo kuba maso volume zikaba zisimburana zibwira abantu ziti dufite ubwoba ko mutabyutse dufite ubwoba ko musinziriye nubwo bigaragara ko muri mu rusengero nyamuna nubwo muri abigishwa nubwo nta wavuga ko muri abapagani ubwoba burahari ko mushobora kuba musinziriye ni ubwo uyu munsi ari nkubiri yo kubwira abantu ngo nibabyuke ubwoba burahari ko abantu bashobora kuba basinziriye ko bashobora kuba batabyuka ko bashobora kuba maso yabo arimo amakakama ariko niba narimo amakakama nibihangane bahanyanyaze akanya gatoya k'isaha imwe bagerageze bihangane biyongeremo agafu gakeya cyane maze isaha imwe niyibura ngo Imana itange ubufasha abantu bazifuza ubufasha igihe cyo kubutanga cyararangiye maze babwire Yesu batireka tugume ku musozi igihe cyagenje gute Eliya na Mose basubiye mu ijuru Yesu yamaze kurabagirana abantu bazaba maso reka mbabwire Yesu abakiranutsi sino amara kuvuga bati duhe ku mwuka Yesu nkuko twabisomye muri kiya gitabo yamaze kubaha nibwo abantu bazareba kuri ya ntebe maze satani bamubwira bati duhe ku mwuka wawe bene data bashiki banje ubwoba burahari ubwoba burahari yuko dushobora kuba tudasenga niba Yesu yarasenze kugeza ubwo ngo ibyuya bye bihinduka amaraso niba umugaragu w'Imana umugaragu w'Imana Yakobo yarasenze ino teranze ngo ni bake gusa bazi gukirana n'Imana nka Yakobo bake gusa abantu ntibasenga nk'uko byakagombye basenga nk'uko babyiyumvishamo Yesu kugira ngo abone ubufasha yarasenze imitsi iraturika si ukugira ngo Imana iduhime cyangwa itugore oya ni ukugira ngo Imana iduhe ubufasha ibanje guhamagara Satani imubwira iti Satani ibimenyetso by'uko aba bantu batagushaka ngibi ibimenyetso by'uko badashaka ubwami bwawe ngibi aba bantu ntabwo bagushaka Satani iteka ryose Satani arega Imana yuko Imana imutwara abantu kuko imurusha amaboko yuko abantu bakikundira Satani ariko Imana kuko imurusha amaboko ikabamutwara
Imana ikeneye abantu itanga ubuhamya mbere yuko itanga ubufasha ikabanza igahamagara Satani, ikabanza ikagaragaza ibimenyetso buri kuri twe yuko tudashaka Satani, ikamubwira iti reba uyu muntu uburyo yasenze, reba uburyo aricyo kintu cyonyine kimuraje inshinga. Mbese Satani urashaka gushidikanya yuko uyu muntu atagushaka? Bene data, Imana ikeneye abantu badashaka Satani kandi batabivuga ku munwa babigaragaza. Imbaraga bakoresha mu gushaka Imana no mu guhunga Satani, Imana ikabanza ikazerekana, igahamagara Satani ikazimwereka. Iki kintu cyo gusenga nzi neza ko ari ingume, nzi neza ko kitageze ku ntego yacyo. Twese dukeneye kongera ibihe byo gusenga, dukeneye gusenga igihe cyo gusenga kikiriho. Umunsi umwe tuzasenga ngo Yesu yifuze gusubira mu cyumba ngo atwakire, ngo ariko ijwi rizamubwira ngo baratinze bikomeye, ngo rizamubwira ngo igihe cyo kuba maso cyararangiye. Umuntu wese nasinzire. Niba sinziranye umugisha, ni umugisha we. Niba sinziranye umuvumo, ni ingorane ye. Ariko ubu nta wasenga ngo agire ubufasha buva ku Mana agenza ate ahabwa. Reka mbabwize ukuri, ntababeshye, ndi umuvandimwe wanyu. Igihe cyo gusenga abantu bazakifuza, bifuze gutanga ibintu byabo, basanga ijwi rivuga cyane ryavuze ngo niba warasenze ni umugisha wawe, wahawe imbaraga. Niba utarasenze, igihe cyo gusenga cyagenje gute? Mbega itsinda ritari ribyitayeho, mbega itsinda ryari imbere y'intebe y'Imana ariko ritabyitayeho, mbega ngo rirabyitaye igihe cyabyo cyarangiye, mbega uburyo ng'abantu bazava ku nyanja imwe bakajya ku yindi, bazabiteguye kuba watanga icyo bashoboye cyose, ngo ariko bazabwirwa ngo reka da, ukonje ushonje nakomeza sonze. Benedat, uyu mugani iki gitekerezo Yesu yavuze cyerekeranye no kugaruka kwe gihera muri Mateo 22 kikageza muri Mateo 25 kivuga ikintu kimwe gusa, kivuga ikintu kimwe. Mateo 22 kugeza muri 25 ikintu kimwe. 22 ni ukwinjira mu nzu yo gutegerezamo umukwe. Ni ukubera iki tugomba kwinjira mu nzu? Hakaba igihe twinjirira mu nzu n'igihe umukwe azazira. Ni uko igihe tugeze mu nzu duhita dutangira gukora ubukwe. Yesu azagaruka kuri iyi si, ubukwe burangiye. Nimutege amatwi ndabinginze. Yesu azaza, ubukwe burangiye. None se ubukwe ni iki? Eri nawe yaranditse mu gitabo cy'imigani ya Kristo ku mugabane wa kabiri ku cyigisho kibanziriza igisoza cyitwa umwambaro w'ubukwe, aravuga ngo ubukwe ni isano idacika hagati y'umuntu na Kristo. Icyo nicyo cyitwa ubukwe. Umwambaro w'ubukwe se ni iki? Ni imico ya Yesu ubwe. Reka mbabwire, tugomba kugira igihe tugira mu nzu hakagira igihe gishira umukwe ataraza, turimo dukora isano. Isano yacu turimo tuyinoza. Isano yacu tuza twese irimo ibizinga, tuza twese irimo defo, tuza ifite ikibazo. Tugomba kugira igihe tumara mu nzu dutegereje umukwe ataraza, turimo tunoza isano yacu n'Imana. Yesu azagaruka isano yacu imaze kunoga neza. Iyo sano yacu n'Imana igeze ku murongo idacika, tubana n'Imana mu mutima wacu no mu bitekerezo byacu. Imana irashaka isano, bene data, isano ikomeye ari nayo igereranywa n'ubukwe. Yesu nagaruka azaba ibirori, ntabwo azaba ubukwe. Kandi umuntu wese uzaba atarigeze akora ubukwe n'umwana w'intama bizaba bimugoye ko yazinjira mu birori. Ndagira ngo mbabwire yuko isano ni ikintu gikomeye. Niyo mpamvu tukeneye kwinjira mu nzu maze hagashira igihe Yesu ataragaruka, kugira ngo tunoze isano. Isano nibwo bukwe. Isano idacika. Turyamana ku buriri, tukayijyana mu mujyi, tukayijyana i Nyarugenge n'ahandi, dufite isano idacika. Ubukwe hagati y'umugabo n'umusore ni isano, umugabo n'umugore ni isano. Isano nibwo bukwe, nshuti yanjye. Isano ni ubukwe. Hari ibintu bibiri bitandukanye, ni ubukwe n'ibirori biratandukanye. Yesu nagaruka azaba ibirori, azajya kwereka data wa twese umugeni yakunze. Nk'uko abantu bavuga ngo umwana wacu apfuye atatweretse ibirori, isano ni ubukwe. Kandi Yesu nagaruka azaza avuye mu bukwe. Niko muri Luka 12:35 avuga, muhore mu
mwikenyeye amatabaza yanya hore yaka muri munzu yo gutegereza umukwe mumeze nk'abantu bategereje shobuja ahagarukira va mu bukwe kugira ngo nakomanga bamukingurire vuba n'ukugira ngo isano tuyinoze imana ikabiduherekeye isano isano sinzi uko nayibabwira ariko dukeneye isano kuburyo imana iyo sano ngo igera hikanyura imana ngo imana ajyanye umuntu bita Enoki ngo Enoki yabanye n'imana ngo agere ubwanyura umutima w'imana imana iramwijyanira bene data tuzajya mu ijuru imana imaze guhamya ko tuyinyuze kandi tuzajya mu ijuru niyo mpamvu mu ijuru abazajya aribo bake kurenza bazarimbuka bijuru azajya abantu b'indobanure bafite isano ihamye itakirima gatotsi isano imana yahaye abantu mwanya bakayitunganya isano bagiranye n'imana imana ikabaha igihe cyo kuguma mu nzu bategereje umukwe hagataho barimo banoza isano isano ni nziza cyane isano ni nziza reka mbabwire nica abantu b'Imana basengeragaha basengaga Imana bati mana ko tubona ibintu biki turimo tutajyana mu ijuru bizagenda bite none se mana ko tureba inenge nyinshi ziki turimo bari abantu bari imbere y'intebe y'Imana ngo basenga nta kindi kintu basengeraga n'ukugira ngo gukocama kubashiremo n'ukugira ngo isano yabo n'Imana inoge kandi abantu bagomba kujya mu ijuru isano yaramaze kunoga neza ndagira ngo nsome amagambo meza yanditse mu gitabo cy'intambara ikomeye kigitoya muzareba no mu kinini ngiye gusoma kuri page 336 ibi bintu mbabwira kubyizera ni umugabane wa mbere no kubiharanira bikaba wa kabiri ariko byibura bikabanzirizwa no kubyizera dukeneye isano yacu n'Imana aya magambo yatega amatwi ndakwinginze aravuga ngo umuhanuzi aravuga ati ninde uzabasha kwihangana ku munsi wo kuza kwe kandi ninde uzahagarara ubwo azaboneka kuko ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi niko Yesu ameze ameze nk'umuriro w'abacuzi n'isabune iki y'abameshi kandi azicara nk'ucura ifeza akayitunganya akayimara nk'inkamba azatunganya abahungu barewi abacenshure nk'uko bacenshure izahabu n'ifeza maze bazatura uwiteka amaturo yabo bakiranutse umva amagambo nashakaga rero ko wumva yatega amatwi ndakwinginze abazaba bakiri mu isi ubwo Kristo azahagarika kuvuganira abanyabyaha mu buturo bwo mu ijuru bazaba bagomba guhagarara imbere y'Imana yera badafite ubahuza nayo amakanzu yabo agomba kuba zira kubaha ikizinga imico yabigomba kuba yejejweho icyaha n'amaraso y'umukiza yashejwe kubw'ubuntu bw'Imana no kubw'umuhati wabo udacogora reka mbabwire hari ibintu bibiri bizatuma amakanzu y'abantu abonera ni ibintu bibiri ni kubw'ubuntu bw'Imana no kubw'umuhati wabo utagenze ute abantu benshi bahagacira ikintu kimwe bahagacira kubw'ubuntu bw'iki ariko ikintu kitwa kubw'umuhati wabo udacogora icyo Yesu yabwiye abigishwa ati ndabinginze nimuhanyanyaze nimwiyongeremo akabaraga gakeya harabura umwanya muto nimuhanyanyaze nubwo mwumva imbaraga zibashizemo kubw'ubuntu bw'Imana kimwe no kubw'umuhati wabo utagenze ute reka mvuga kubw'ubuntu bw'Imana kubw'umuhati wabo udacogora icyo bazageraho abazaba bakiri mu isi ubwo Kristo azahagarika kuvuganira abanyabyaha mu buturo bwera bwo mu ijuru bazaba bagomba guhagarara imbere y'Imana badafite ubahuza nayo amakanzu yabo agomba kuba azira kubaha ikizinga imico yabo igomba kuba yejejweho icyaha n'amaraso y'umukiza yashejwe kubw'ubuntu bw'Imana no kubw'umuhati wabo udacogora bagomba kuba baneshi mu ntambara barwana n'ikibi mu gihe urubanza rugenzura rugikomeza gukorwa mu ijuru kandi ibyaha by'abanyabyaha bihana bikaba biri gukurwa mu buturo bwera bagomba gukora hagomba gukorwa umurimo udasanzwe wo kwezwa no kuzinukwa icyaha mu bana b'Imana bakiri ku isi reka nsubiremo aya magambo ni zahabu kubw'ubuntu bw'Imana no kubw'umuhati wabo udacogora bagomba kuba abaneshi mu ntambara barwana n'ikibi mu gihe urubanza rugenzura rugikorwa mu rugikomeza gukorwa mu ijuru kandi ibyaha by'abanyabyaha bihana bikaba biri gukurwa mu buturo bwera hagomba gukorwa umurimo
udasanzwe wo kwezwa no kuzinukwa icyaha mu bana b'Imana bakiri ku isi. Reka wumve igihe uwo murimo nurangira rero. Nimwihangane ngiye gusoza. Uwo murimo nurangira hazaba iki? Wo kuzinukwa icyaha no kwezwa kw'abana b'Imana bakiri he? Nurangira hazaba iki? Uyu murimo uvugwa mu buryo busobanutse mu butumwa bwo mu byashyo 14. Igihe uyu murimo uzaburangiye. Abayoboke ba Kristo bazaba biteguye kuza kwe. Kandi nurangira ntibashobora kongera kuba ku isi n'umunsi umwe. Isi ntibazaba bafite aho gushinga ikirenge, izaba ibazinutswe nabo bayizinutswe. Byanze bikunze uyu murimo nurangira wo kwezwa kw'abana b'Imana no kuzinukwa icyaba kiri mu isi ugomba kurangira ngo Yesu ubwoko bw'Imana yubwiteguye kuza kwe. Igihe uwo murimo uzaburangiye abayoboke ba Kristo bazabiteguye kuza kwe, maze amaturo y'i Buyuda n'i Yerusalemu azanezeza Uwiteka nk'uko yamunezezaga mu minsi ya kera no mu myaka yashize. Bityo rero itorero umukiza wacu azakira ubwo azaba agarutse rizaba rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikindi kintu gisa gityo, maze iryo torero rizaba ari ryiza nk'ukwezi. Rizaba ari ryiza nk'iki? Rizaba ari ryiza nk'ukwezi, rirabagirana nk'ikizuba zuba, riteye ubwoba nk'igitebo cy'ingabo kigendana ibendera. Itorero umukiza wacu azishyira. Mwene Data, Imana ituzana mu nzu yo gucyurizamo ubukwe igira ngo isano yacu n'Imana inoge. Niyo mpamvu tutiyegurira Imana ngo twihane Yesu ahita agaruka, ni ukugira ngo isano ibanze ishiremo imikori, ishiremo iminkanyari, n'ukugira ngo tugere dufate igihe cyo kuba imbere y'intebe y'Imana dusenga dutakamba tunihira ibintu biturimo kugeza ubwo Imana izashima gusenga kwacu ikaduha umugisha. Yesu ntashobora kuzaguruka ku ntebe y'imbabazi abo bantu bari imbere yayo baniha atari babandi batagize icyo bitayeho, ahubwo babandi baniha ku manywa na ninjoro, babandi bataryama. Yesu azabanza abahuhire umwuka we, kandi uwo mwuka uzaba urimo imbaraga, uzaba urimo urukundo rwinshi, uzaba urimo ibyiringiro, uzaba urimo n'amahoro. Abandi bantu bazagira ingorane yo kutakira uwo mwuka nabo bazabiteguye kwakira undi mwuka mu minsi izakurikira, ari nacyo cyatumye abakobwa b'abapfu baza gukomanga. Nuko kibagarutse gukomanga ngo nuko bumvaga umwuka bawuhawe, ngo bumvaga imbaraga nabo bagenje gute, ngo kuko Satani yabahuye ikibaraga cy'uburiganya, ikibaraga cy'ubujiji, maze ngo bumva nabo baterura inzu bikemera. Ibi bintu byabaye mu cyamagana 844 igihe abantu basengaga bagacikamo imigabane ibiri. Abari barahamagaye n'ubutumwa bwa William Mireri baje gucikamo imigabane ibiri, maze umugabane umwe uza guhabwa umwuka wera, baza gushobora gushyira ibitekerezo byabo kuri Yesu aho yari arahera cyane, bamenya umurimo ugiye kuhakorerwa. Abantu 50,000 mu bantu 600,000. Kandi abandi bantu bari mu iryo tsinda nabo bari barahamagaye n'ubutumwa bwa William Mireri bakabwemera bakaza gutegereza Yesu, nibo baje gukomoka mu aya madini mujya mubona ya giprotestani, aya ngaya afite imyuka imeze nk'ikibaraga cyaterura inzu, ariko uwo mwuka ufite ikibazo, hari ibintu ubura. Bene Data, ubutumwa bwa William Mireri bwahamagaye abantu baza gucikamo imigabane ibiri. Umugabane wa mbere n'uwo abantu baje guhabwa imbaraga, baragumya barasenga, baragumya baratitiriza, baba imbere y'Imana, maze Yesu bamuhanga amaso bari mu isi nabo arahera cyane, abo bantu bahawe umugisha. Umugabane wa kabiri kandi nabo bari baremeye ubutumwa bwa William Mireri bwari bwarabahamagaye, kuko mbere y'uko umukoje agomba kugaruka hagomba kuboneka ubutumwa burari ku muntu wese ngo nimuze mu nzu yo gutegereza iki? Umukwe. Ndabifuriza umugisha. Uyu munsi turi mu gihe cyo gusenga kizakurikirwa n'igihe cyo gusinzira, aho umuntu wese azasinzira yaba abishaka cyangwa atabishaka. Aho itegeko rizavuga ngo igihe cy'ububyutse cyarangiye, umuntu wese nasinziri. Nk'uko Imana yaremye ijuru ngo dusinzire, ikarema amanywa ngo dukore,
kuba dusinziriye ninjoro akaba atari icyaha, Imana ireba uburyo umurimo ukorwa n'uburyo uvunana, izashyiraho igihe ngo abantu basinzire baruhuke. Kandi nyuma y'icyo gihe cyo gusinzira no kugaruka, nibwo ijwi rizavuga ko Yesu agarutse rizavugira mu bicu byo mu ijuru. Icyaduha ngo twese duhagarare ku murongo mwiza. Nimuzasoma muri Mateyo 25, muzasoma icyatandukanyije bariya bakobwa. Umurongo wa gatatu waranditse ngo abapfu bajyanye amatabaza yabo. Niwo murongo tugiye gusorezaho. Mateyo 25. Maze dusoze. Mateyo 25, murongo wa mbere. Murongo wa gatatu. Abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana n'amavuta. Uyu murongo uramutse usomye witondeye wasanga ukomeye. Amatabaza ngo niyo bahaye agaciro bumva ni yakomeye. Ye bari abapfu koko. Bajyana amatabaza yabo ntibajyana n'iki? Iryo somo yo bavuze ngo ntibajyana n'amavuta bivuga ko bagomba kubijyanana na byose. Ntago bagomba gufata amavuta amatabaza bayareke, ariko ikibazo nuko bajyanye amatabaza ntibajyane n'iki? N'amavuta. Murongo wa kane. Ariko abanyabwenge bo, uca karongo kuyo jambo riva ngo bo, kuko iyo jambo niryo rizana itandukaniro. Ariko abanyabwenge bo, reka wumve icyo bo bahereyeho. Erega kuba umunyabwenge ntabwo ari uko umuntu babimwita, ahubwo nuko abafite ikimugira umuki umunyabwenge. Ubu nta waza hano ngo abarebe ahita abona umunyabwenge murimo. Hari ikintu kigira umunyabwenge umunyabwenge, hari n'ikigira umuntu umupfu umupfu. Umva umurongo wa kane ukuntu ari mwiza. Ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo. Urumva babanje amatara, bajyana amavuta he mu mperezo zabo hamwe n'amatabazi. Hari ahantu habiri haba amavuta, aha mbere ni mu itara, aha kabiri ni mu mperezo. Mu itara ubwawo habamo amavuta nubwo umuntu yaba adafite ayo mu mperezo, ariko amavuta yo mu itara arakora akageza igihe runaka hakazasigara hakora amavuta yo mu mperezo. Ndagira ngo mbabwire ko umuko agomba kuza hasigaye hakora amavuta yo mu mperezo. Mu mperezo ni hehe? Ni mu mitima yacu. Ndabizi neza ko mu ijambo ry'Imana harimo umwuka wera, ndabizi neza ko ryanditswe n'abantu bayobowe n'umwuka, ariko dukeneye umwuka uba mu mitima yacu. Amavuta yo mu mperezo ya yanda azakora igihe amavuta yo mu itara azaba arangiye. Mbifurije mwese kugira ayo mavuta, kandi ngo twese bitubere amendeze yo kuzabona Yesu, yo kuzamusanganira ubwo azaba agarutse. Nibyo nakwifuriza umuntu wese kuri aya manywa, nibyo nasaba Imana ku bwanjye no ku bwanyu mu izina rya Yesu. Amen. Ageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Uwo wari umwanya w'ijambo ry'Imana kuri Radio Ijwi ry'Ibyiringiro.